Nkubwize ukuri mwana, hari umukobwa uri kunyandikira message ambwira ngo ari buze kuza kusura uyu munsi. Funke! Uyu mukobwa ari buze kuza kusura uyu munsi, ko nawe ari buzane n'umukobwa, kandi umukobwa mukaba muberanye nawe mukaba mwateretana. Ibi byose n'uyu nawe bari buze, nawe uri buze kugwatira icyana, nta bintu byo kubera bya pressure bihari aho ngaho. Umaze kubyimba. Dani, nkubwize ukuri pe, sinzi guteretama. Abana nk'abagabo bigira biti ngeze he koko ntabwo uzi gutereta. Ese waba utazi gutereta ntabwo wahita umbwira nkakwigisha ariko ukabona ko utereta. Uzagira umunwa kugeza ryari? Bitari iby'ingeso mbi ntabikora. Ariko se wa mwana we, bitari iby'ingeso mbi bitabaye nta na kinyefura wagira ko wabwaranye nkakikwigisha se nkanjye so urere kubona ko yavuye nkwe ku mukobwa dukundana wagira ngo asuzugure nk'aho wagira ngo ntabwo ngira aba ari umuntu abanjye. Kandi Dani, kuba indaya kwawe ibyo si bindeba. Uretse urebe. Wari indaya none na n'ubu uracyabikomeje. Ako se wa mwana we, uzaza ubona umuntu arimo arihamagarirwa n'umusheri atiriwe ajya kumutereta narangiza umwe ngo ni ukuba indaya. Ahubwo reka nkubwire, abantu babi biremba muri hakiri kare. Ntabwo ndetse ntabwo ndakura, ibyo nzabikora ari uko nakuze. Wa mwana we, ukuri si uko uziteretera nuba mukuru, ahubwo njyewe nzaguteretera, kandi mu kuguteretera kwawe ndabanza nkumvire yuko umukobwa nyara. Ibi byose n'uyu nguyu ni we. Ububaye bwanjye njyewe ndigendeye. Wa musore we, genda ababi biremba babona hakiri kare, genda va mu maso nanjye kandi ndigenda. Dore ifoto. Birakaze, ibintu birakaze, abasenga musenga, ibintu birakaze. Bikora ibi.